Okay guys, mbere na mbere tubanje gushimira abantu bose badufollowinze. Abo turabashimiye cyane kuri YouTube, badufollowinze kuri Instagram, TikTok, abantu noneho baba bakoze subscribe. Oh, I love you, turabashimiye cyane. Twibwiraga yuko mutazadufollowinga, mutazaduha subscribe, ariko ikigaragaza cyo n'ibindi birashoboka. Wowe utarakora subscribe, uyu niwo mwanya wo kuyikora. Utaradufollowinga, udufollowinge ku mbuga zose, turazifite kandi turabakunda cyane. Ayiwe, mbega ibyishimo umuntu afite! Abasabo, abasabo, abasabo man. Okay, nyine ikigaragara cyo hari abantu batajya bagira ishyari tu, hari abantu batajya bagira ishyari. Akantu k'agafollowers, kuvuga ngo arakora agasubscribe. Turabakunda cyane, turabakunda cyane. Mwaradufollowinze, mwaradusupportinze kandi muzanakomerezeho guys, muzanakomerezeho. Aho tugeze ni ku bwanyu, ntabwo ari ku bwacu, kandi ibintu ni abantu. Okay, ubu kano kanya nababwira yuko kuri Facebook tugize abasubscribers, tugize abadukurikira, abo twita aba followers, 18,000. Nongeye kuvuga ngo 18,000. Abadukurikira kuri Instagram tugeze ku 1,800. Twakomeje no kuri YouTube. YouTube turacyari bashyashya, ariko twizera ko n'ibindi bizakunda, kuko no muri iyi videwo munsi yaho ndashyiramo link muzajya mwinjiriraho, muhita mukora agasubscribe mu bintu byoroshye cyane. Ni ukuvuga ngo nayo uyu munsi twujuje abasubscribers 500. Guys, turabashimiye cyane, mwarakoze, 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 turabashimiye cyane. Uriya mwana mubona dukorana, muzamusupportinge, muzamuzamure, muzamusharinge agere kure, agere kure, nta kintu bitwaye. Turabakunda cyane.